Price ni umushinga umaze imyaka 10 ukorera mu Rwanda. Uyu mushinga watangiye mu mwaka wa 2010 ukorera mu turere dutandukanye ufasha abahinzi kwiteza imbere. Mu by'ingenzi wabafashije harimo gukora, gutunganya ndetse no kongerera agaciro ibikorwa by'ubuhinzi nk'ikawa, icyayi, amagweja, imbuto, imboga ndetse n'indabo. Twaganiriye n'uyu muyobozi w'umushinga Price atubwira inkomoko y'uyu mushinga ndetse n'ibyo umaze kugeraho magingo aya. Nitwa Habiyambere Maurice, ngiye gukurikirana ibikorwa by'umushinga Price Operation Manager. Mu bijyanye n'ubuhinzi bw'imboga n'imbuto naho hakozwe byinshi. Mu gihugu cyose twatanze imbuto za avoka, imyembe ndetse n'imicungwe bigera ku 500 birenga, ariko cyane cyane abahinzi b'imboga, imbuto n'indabyo bahawe bwa bufasha, aho twabasabaga ngo bategure imishinga yabo, begere ibigo by'imari bafatemo kimwe cya kabiri, ndetse imishinga yujuje ibisabwa tuyongere inkunga ingana kimwe cya kabiri cy'imishinga yabo. Ibyo byarakozwe ubu mu gihugu hose kuri miliyari 2,600,000,000 z'amafaranga Leta y'u Rwanda yarageneye icyo gikorwa, yose yamaze gutangwa ku mishinga igera ku 77. Iyo mishinga iri mu nzego zinyuranye, hari abuhinzi bw'ibanze tubyita ibyo twita primary production, hari abakora ingemwe. Twari dufite ikibazo gikomeye cyane cyo kugira ngo haboneke ingemwe zijyanye n'ubuhinzi bw'imboga n'imbuto. Ubu turafite mu gihugu cyose ari za macadamia, ubu dufite abahinzi bazi kuzitubura, ari ibijyanye na avoka dufite abahinzi bazi kubitubura, ndetse ubu hari n'ubuhinzi twafashije gufasha, umushoramari twafashije gufasha ashyigikiye gushyiraho uruganda ruzakora ibipfunyikwamo umusaruro, nayo yari gapu. Nkibwira ko rero mu bijyanye n'ubuhinzi bw'imboga n'imbuto rwose nabo barashyigikiwe na Leta yacu. Umushinga Price no muri bijyanye n'imboga n'imbuto ni kimwe, ndetse n'abako abajyanye n'ubuhinzi bw'imboga n'imbuto bo babonye n'akarusho ko kugira ngo tubafashe kubaha inkunga yo kugira ngo batangize ubwo buhinzi bwabo, bityo bongere ubwiza n'ubwinshi bw'ibyoherezwa amahanga. Nitwa Uwase Marie Jose, nampagarariye koperative Kimonyi Human Development Group abemeje umurimo. Iyi koperative igizwe n'abagore 5, dukora ubuhinzi bw'imboga n'imbuto. Umushinga NEB Price ukimara kudutera inkunga, baduhaye amahugurwa, dutangiye gushyira mu bikorwa amahugurwa baduhaye duhinga imboga n'imbuto, twiteza imbere, twikura aho twari turi butugeze kure. Twitejeje imbere, tubasha ko turahinga inyanya, twamara kuzihinga twazisarura tukagurisha, amafaranga dukuyemo dutanga za mituweli, tukarihira abana ku ishuri. Nk'urugero nkanjye nta telefone nari mfite nziza, ariko ngubu naguze telefone ya smart. Nitwa Munyaneza Anastase, ntuye mu karere ka Kayonza, umurenge wa Rwinkwavu, akagari ka Gihinga, nkaba ndi umuhinzi w'imbuto. Izi murimo kureba amaronji, iyi niyo bita manderena. Ndashimira rero Price kuko baduteye inkunga mu buryo kugira ngo tubone ingemwe z'ibi biti dufiteho umusaruro, cyane cyane ko akarere kacu ndetse n'uyu murenge wacu wari umurenge uvamo izuba ryinshi. Ku mushinga uje rero uduha ingemwe, kuko izi ngemwe zirwanya izuba cyane. Yari igihe cy'izuba, igihe abandi bahinze ibigori, igihe abandi bahinze ibishyimbo bikuma, twebwe tuba dufite umusaruro kuko ni ibiti bigerageza guhangana n'izuba. Ubwo rero bamaze kuduha izi ngemwe byadufashije mu kwikura mu bukene, kuko igihe abandi babaga barumbije twebwe twabaga dusarura kubera ibi biti bitajya bipfa kuma. Ndashimira umushinga Price kuko waduteye inkunga ikaduha ingemwe, nkabasha kuva mu bukene nkivana mu nzu y'amabati 15. Iyi nzu kaba ariyo ngezeho, kandi nkaba nabashije kubona moto yo kuba nagendaho, nkaba nabasha no gutera amashyamba mu buryo bwo kuzigamira abana. Nitwa Glorioso Wamwezi,
imbuto za mbere nateye nizo nahawe na Price ifatanije na karere ka Huye. Ubwo iza mbere mbonye zikuze zibaye nziza nahise mvuga ngo n'urundi ruhande turutere. Nabwo barongera bampa imbuto. Faze ya gatatu nayigeraho ndongera ndatera. Ubu izi zose ntabwo zaterewe rimwe. Zagiye ziterwa mu byiciro. Abateknisiye ba na Eb Price basa naho bahora muri uyu murimo. Hagera bakambwira bati "Jyu surveya urebe niba nta dukoko turimo, urebe niba nta burwayi bwajemo, nubona ikintu kidasanzwe mu murima utubwire. Narabu ubwire narabu iri hafi yawe bajye baba hafi y'uwo murima impinduka yose ibayemo ujye uyimenya uyimenyekanisha kugira ngo batangire hakiri kare umurima wose utaragira ikibazo. Ikindi kintu na Eb Price bamfashije murabona ko ibi biti bikonoye. Ntabwo nari nzi ko ibiti bikonorwa. Sinari nzi n'agaciro kabyo gukonora pe. Nta n'insina nta n'urutoke natunze ngo mvuge ngo ndi umuntu wavukiye mu mujyi iby'ubuhinzi ntabyo sinari nzi ko gukonora bibaho. Ubwo hari umutekinisiye wo muri na Eb Price waje witwa Fabien araza arambwira ati uyu murimo ukeneye gukonorwa. Yewe yaranaje mu murima n'abandi bahinzi ba avoka n'abateknisien bazanye bavuye muri rabu irubona baraza baratwerekera. Nanjye nitwa Masengo Sharafati nkabamagarariye ubuhinzi bwa Rurangirwa Ismail utuye mu murenge wa Rwinkwavu mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba. Price itaradutera inkunga twari dufite imirima ihinze angana na hekitari eshatu harimo ingemwe 300. Nyuma yaho Price bamaje kudutera inkunga twaje kuzamura mu buryo bwo gukora tukongeraho hektari eshanu biza kuba hektari 8. Price itaradutera inkunga urumva n'ahantu twari dufite hari hato. Rero baduteye inkunga urumva uko hari hato ni kumusaruro wabaga mukeye. Ariko aho badutereye inkunga twaje kuzamura ubuhinzi bwacu n'umusaruro uba mwinshi ku buryo tugera no ku isoko ryo riri mpuzamahanga. Leta y'u Rwanda yashoyemo amafaranga ahagije kugira ngo abahinzi bashobore kwiteza imbere. Turasaba rero abahinzi, turasaba abagenerwabikorwa rwose kwita ku bikorwa by'ibikorwa remezo byaba amahugurwa byaba bikoresho twagiye tubaha kugira ngo babibungabunge. Umushinga kuba ugeze ku musozo ntabwo bivuga ko ibikorwa birangiye, ahubwo ni mu bibungabunge byongere ibyari bindi umuhinzi yiteza imbere agira aho avagere naho agera nk'uko intego y'umushinga yari iteganye. Nibyo koko umushinga Price wageze ku ntego yawo. Mu bafashijwe n'uyu mushinga higanjemo abagore bayoboye imiryango bonyine, imiryango ifite ubutaka buto, bose bagahurira ku kuba bahinga ikawa, icyayi, imboga, imbuto, indabo, ibobere ndetse n'ubworozi bw'amagweja. Ku ikubitiro imiryango 128,500 niyo yari igenewe guhabwa inkunga. Ariko mu cyiciro cya kabiri cyo gutanga inkunga uyu mubare wariyongereye ugera ku 145,000. Abahinzi b'ikawa n'icyayi babarizwa mu cyiciro cya gatatu n'icyakane cy'ubudehe nibo bitaweho mu guhabwa inkunga, kukaba babarizwa mu cyiciro cy'abakene ndetse n'abafite amikoro make. Ku ruhande rw'abahinzi b'indabo, imboga n'imbuto, inkunga y'umushinga Price yahawe cyane cyane abafite ubutaka buto buri hagati ya hegitari 0 n'igice kimwe kugera kuri hegitari 0 n'ibice bitatu. Aba kandi biganje mu cyiciro cya kabiri kugeza ku cyakane cy'ubudehe. Mu bindi bikorwa umushinga Price wakoze mu myaka 10 maze harimo gutangaza ibyavuye mu bushakashatsi mu buhinzi no kubishyira mu bikorwa binyuze mu kwagura umushinga. Hari kandi na gahunda nshya y'ubwishingizi ku musaruro, gufasha abatunganya umusaruro n'abawohereza mu mahanga kubona amasoko yagutse buri mu buryo bushya bw'imicururize y'icyayi, amagweja n'abobiri ndetse n'indabo, imboga n'imbuto byaraguye mu gihugu hose.